Kuganduka bisobanuye iki? Iri jambo mu cyongereza bahinduyemo ngo submit yourselves cyangwa se be subject, ni ijambo upotaso mu rugiriki. Ni ijambo ryakoreshwa mu gisirikare rivuze kwishyira munsi y'ibirenge by'undi muntu. Nuba ngo ni ukwishyira munsi y'ubutware bw'umuntu uyoboye urugamba. Kuganduka ni umutima w'umugore uvuga ngo niba uko nshaka ahubwo ni uko umugabo wanjye ashaka. Navuga ku cya mbere, definition ya mbere yo kuganduka. Kuganduka bivuze kwemera kujya munsi y'undi ku bushake. When Brude Maso wana kuganduka k'umugore atya. Kuganduka k'umugore ni umutima mwiza w'ugwa neza n'ituze wakira ndetse ukemera ubuyobozi bw'umugabo we. Ni umutima w'ugwa neza n'ituze wakira ndetse ukemera kugendera munsi y'ubutware bw'umugabo we cyangwa se gukurikira umugabo we, kuyoborwa n'umugabo we. Kuganduka bisobanuye ko wowe mugore wakira umugabo wawe nk'umutwe wawe ndetse akaba umuyobozi wawe. Ni imimerere yo mu mutima yirinda kubabazwa, kurwanya no kwirengagiza ubutware bw'umugabo wawe. Ukirinda guha ruharanira ko ibintu bigenda uko wowe ubishaka, ahubwo ukagira umutima uciye bugufi ndetse utuje, ukemera ko bigenda uko umugabo wawe bihisemo n'ubutegetsi bwe mu rugo iwawe yahawe n'Imana bukakunezeza. Kuganduka kubuza umugore kurwanya uburenganzira bwe cyangwa ubushake bwe, ibintu ntabwo bihuye n'imvugo zigezweho. Kubera ko ubu ikintu kigezweho ni uburenganzira bw'umugore, uburenganzira bw'abana, uburenganzira bw'abantu baryama n'abahuje ibitsina. Ni ukuvuga ngo iyo uvuze yuko umugore wizera, kuganduka ko bisobanuye ko atarwanira uburenganzira bwe, uba uvuze ikintu kinyuranyije n'imvugo igezweho. Uyu mutima nta handi wava uretse umutima watoje kwiringira Imana no kwizera ko ari guha ibyo ukennye byose, kandi ko iby'Imana ishaka ku buzima bwawe ari byo bigomba kunezeza. Mugabo witwa Wayne Mark we yaravuze ngo umugore ashyira impano ze, ubushobozi bwe, ubwenge bwe, ibyo yize, imbaraga ze, byose munsi y'ubutware bw'umugabo we. Yemera gukoresha ibi byiza bye byose ariko ayobowe n'umugabo we ngo bigirire umugabo we n'umuryango w'umumaro. Yibona nk'uwo mu ikipe y'umugabo we aho kuba ikipe ku ruhande ihanganye n'umugabo we. Ntabwo yibona nk'uhanganye n'umugabo we cyangwa uwo bari kurushanwa, ahubwo yibona nk'uyobowe nawe. Bavandimwe, kuganduka bituma umugore yemera kwishyira munsi y'ubutware n'ubuyobozi bw'umugabo we. Icya kabiri, kuganduka binavuze kumvira umugabo wawe. Umurongo wa gatanu wa gatandatu wumve ukuntu Petero atanga urugero rwo kuganduka. Aravuga ngo abagore bera ba kera biringiraga Imana niko biririmbishaga bagandukira abagabo babo, nk'uko Sara yumviraga Aburahamu. She obeyed, Imana yaramwumviraga. Ntabwo ari ukugira umutima umwemera nk'umutware gusa, ahubwo ni no kumwumvira no gukora ibyo akubwiye, bitari ukurwanya itegeko ry'Imana rigaragara. Imana yamuhaye kukuyobora no gushyiraho amategeko agenga urugo rwanyu. Utegetswe rero kuyumvira bwo kugandukira Kristo wamushyize muri uwo mwanya. Icya gatatu ariko kuganduka kunasaba kubaha umugabo wawe. Kubaha no kumvira ni ibintu bibiri bitandukanye. Ushobora kumvira umuntu ariko utamwubashye, ushobora kumwumvira nyine kuko umutinye cyangwa se kubera ko hari inyungu umutegerejemo, ariko umutima wamufitiye wasuzuguye mu buryo bwose. Ibyanditswe bivuga mu Bose 5:5-3, nuko nawe umuntu wese akunda umugore nk'uko yikunda kugira ngo umugore nawe nuko yubaha umugabo we. Hari inkuru nigeze kumva ngo uyu mwana ngo papa yigeze kubwira ngo napfuke amaranga, umwana yanga gupfukama nyine. Umwana nyuma aza gupfukama ariko aravuga ngo nubwo mpfukamye ariko mu mutima ndahagaze. Aha ngaha urabona inyuma ya his obedience, inyuma nyine yumvi ariko mu mutima aracyasuzuguye umubyeyi we.